Asohotse ahamagara abadiyakoni babiri bamureba bamwumva, ahamagara ku buyobozi bw'akarere, arahamagara ati: "Bayobozi bakuru, mudutabare, haje umuntu wiyita umukozi w'Imana kuri iyi paruwasi n'iyi gutya, aravuga ngo akandi afite ingengabitekerezo ya jenoside, yakomerekeje abarescapés, abantu barize kubahoza byatunaniye, mudutabare ataragenda asobanure iby'ubu butumwa ari kuvuga ibyo ari byo." Bene data, narangije gusengera abantu, umudiyakoni umwe afata ukuboko ati: "Ngwino, baragushaka muri biro." Nkigera muri biro rero, pasiteri aransuhuza, ampereza umukono ati: "Uraho?" Nanjye nti: "Muraho neza." Arambwira ngo: "Ndagira ngo nkubwire ko ndi pasiteri." Nti: "Yego." Ngo: "Ariko ndashaka kukubwira ko uri igicucu, urinjije, uri ikigoryi, uri igishegabo, wagishuba zikowe niko ye. Ibintu byose Imana igutumye niko ubivuga, wanjijiwe, ntushobora kugira ubwenge, wagicucu we, wakigoryi we, wagishegabo we, wagishuba ziko we." Numva ndababaye, ndamubwira ni: "Pasiteri, ngewe ukubwira gutyo?" Niko ye. Ngo: "Ibintu byose Imana igutumye ariko ubivuga." Ndavuga nti: "Ari ngewe n'Imana, uzi ubwenge kurusha undi nindi? Buriya ndi muntu ki wo gukosora Imana ivuze? Nuretse nanjye ibyo Imana yagoreka, nubwo uri pasiteri washobora kubigorora?" Arambwira ngo: "Mva mbese aho ubera igishegabo, wa gicucu, wa kigoryiwe, wanjijiwe." Ngo: "Yewe, ngo muko gusaba uyu musore uzagushaka, ngo kabishywe warabuze n'umugabo." Ndamubwira ndi: "Pasiteri, aho mwabakuye hari iwanjye ni, kandi mpfuye ndashatse sinjye wa mbere. Utagira ngo mfite ikibazo cy'umugabo, ni ndamutse mpfuye ndashatse nta gashya naba njyanye mu ijuru. Sinjye wa mbere uzaba utashye mu ijuru ntubatse. Neriya ari mu ijuru nta mugore, Elisa ntawe." Ndamubaza ni: "Yeremiya wigeze wumva aho yafashe irembo? Ni Yohana Umubatiza umwe wabatije Yesu Kirisito wigeze wumva aho umukobwa yabajije izina? Niyo Yohani wundi bajugunye ku kirwa cy'Ipatimu, ntiwigeze wumva wahishuriwe ibyahishuwe hari agakobwa kahamusuye? Ni Paul we yaravuze ngo ubishoboye yibere nkanjye. Ni ntabwo ibyiringiro byanjye ari umugabo, uzabaze ni rwose ntashye ndashatse nta kibazo ngewe nzagirana n'Umuremyi wanjye." Nuko we ngo wavuga ko wamubuze, ariko nkwibazirize, ndemera ko ndi umunyabyaha, niweho uri umukiranutsi. Ni pasiteri kutukana, buri wagushatse ntiyumiwe, ntandusha ibigeragezo, nereka nigendere. Mu kumuseza kundekurira akaboko. Uko byagenze ho gato yambaye ku buhamya, natumiwe Igikondo kubwirizayo mu Kigarama, dore ko basenga ku wa gatatu mu mibyizi. Riziki ngeze Nyabugogo nibagirwa ahantu ngiye. Nibwo bwa mbere byari bimbayeho, kuva mu rugo nkagera muri gare ngiye gutega imodoka, ngashaka aho ngiye nkahayoberwa. Noneho bimaze kugendekera gutyo, ndibwira nti: "Reka njye bunaka ate ko zaho hantu nahuriye n'agashya ho muri hangana." Ntago mbavuga izina. Nuko nti: "Reka njye bunaka, njya numva ko basenga uyu munsi, reka ngiyo." Ndakugendeye, nginguka mu muryango w'urusengero, uwari uyoboye icyumba aravuga ngo: "Dore wa mukobwa nababwiraga nzabatumirira, ngo umwe wabaye umubikira, ngo Imana yakoresheje kuri boîte Cadillac gashya." Urusengero rwose rukoma mu mashyi, bamwe ngo naduha ubuhamya. Aravuga ngo agiye kuduha ubuhamya. Mu bashyitsi bari batumiye nta n'umwe wari urakahagera. Nuko aravuga ngo aho abo bashyitsi bacu twatumiye, aho baramusangira barakomerezaho, cyangwa se ashaka asoza iteraniro. Abantu bose ati: "Nashaka ari kenshi." Nuko amereza mikoro ati: "Twasenze bihagije, komereza aho utangira utubwire ubuhamya bwawe, turabushaka." Nibwo bwa mbere abantu bari bansabye ubuhamya nkiyumvamo kudatanga ubuhamya, numva mfashwe n'ifuhe rirenze. Ndavuga niye, nitegereza iteraniro nti: "Ubu se namwe muri abantu bo guhabwa ubuhamya? Nimurabona ngewe Riziki Chantal nabaha ubuhamya?" Ndavuga ni: "Nta buhamya bwanjye mbahaye, nimukwiranye n'ijambo ry'Imana." Numva urusengero rwose ngo ariko sinabyitaho, ndabihorera. Ndababwira nti: "Dufate Bibiliya, dusomera ijambo nababwiye." Ntangira kuryinjiramo, mvuga ukuntu abantu bakabije kuba benshi, amakorari ari urujya n'uruza. Ndivuzeho, mpinguka ku bapasiteri, mvuga ijambo ariryo ryanzaniye akaga. Ndavuga nti: "Birababaje kuba umuntu agenda mu modoka, wajya kumva ukumva ikiganiro cy'abanyamakuru kuri radiyo ngo bafashe umupasiteri asambana." Ndavuga nti: "Ariko buriya urupasiteri rusambana rwabuze iki?" Ni kuko umupasiteri wahangaye gusambana ntaba akikitwa pasiteri, urwo ni urupasiteri. N'igisambana cyabuze iki, ko Imana iba yarabahaye abagore? Ubundi icyo aba ari kujya gushaka atafite iwe mu rugo ni igiki? Ndavuga nti: "Ariko ibi bipasiteri Imana izabica, ntibizabaniga, ntizamanura inkota." mu ijuru izabatera ku mutwe, ntibazabura gupfa bapfuna ubwonko. Ni nta mupasiteri cyangwa umushumba wo gusambana. Ndavuga ntizabica we. N'ubu iyo baza kuba abapadiri bari gusambana bingana iki? Mu gihe navugaga gutyo, nari ndi kugenda negera korari, ndi kubwiriza, ndi kugenda nyisanga. Muri kwa kwegera korari, hari umugabo wicaye imbere ku ntebe y'imbere muri korari, yambaye ipantaro y'ikoboyi, yari pasiteri, n'agapira ka Lacoste k'akabodi kamubannye. Ntabwo yaje kwicara mu myanya y'abakozi b'Imana, sinamenye ko ari pasiteri. Noneho nagiye mwegera, mukoraho, nti: "Ndabeshyara?" Ubwo urusengero rwari rwuzuye abantu, ahantu hari amakuru ko uwo pasiteri asambana, inkuru ari kimomo. Abantu bose bahise bakoma mu mashyi, bamwita amavuta, abandi ati imbaraga, ati: "Komereza mukozi, Imana tuziye igihe." Umugabo arahaguruka umwe, aravuga ati: "Rata mukozi w'Imana, ntabwo dukwiranye n'ubuhamya, dukwiranye n'ijambo ry'Imana." Ati: "Bakabije kuba benshi." Numva urusengero rwose ati: "Bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi." Ngewe sinamenya ko ntayibuye ku karere, ntabwo nari nzi icyo nkozi icyo ari cyo. Abantu bose ati: "Bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi." Abantu bakiyamira, simenya impamvu. Hari umugore wari uhagaze ku muryango, yambaye ikanzu ya magaze, ikanzu ibonerana y'agapira, harimo akasujipe ka fake. Amakanzu, hari amakanzu yazaga utashyiramo iyindi sécurité imbere, bakakureba wese uko uteye. Noneho yarahagaze ku muryango, n'ibara rya survêt yambaye ukaribona rwose, ukabona uko ateye wese. Ndamuhamagara: "Ni wowe, ni wowe, ni ngwino, ni ngwino, nigira vuba." Umugore araza. Aje, ndamubaza nti: "Niko ye, imbere y'Imana, muri iyi nzu y'Imana, uri umukirisitu, ubaga umudiyakoni, wiyita iki mu nzu y'Imana aheraho Imana?" Ndamubwira nti: "Nkubwire ibara ry'ikariso wambaye, nta yerekwa nagize, ari aya maso y'umubiri, ni wowe uretse ngewe, abandi mu iteraniro nta bandi bayibonye. Nkoresheje ikizamini, hariho benshi bakubwira ibara rya sous-vêtement wambaye." Ndamubwira nti: "None se ubaga indaya aheraho Imana, uri kabwera, uri igiki?" Naho wa mugore bamuvugagaho ko ari habara ya pasiteri aho ngaho. Abantu bose bakoma mu mashyi ati: "Bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi, amavuta, amavuta." Abantu bakajya bahaguruka, sinamenya impamvu. Ubwo narishimye aho, mbese bavuga ngo ni ugushima aho abantu bashakaga. Njye nako nari ndi gukoraho abantu bari gushaka ntabizi. Haba hahingutse umusore w'umuvugabutumwa, aza akuzanira n'ibikabyo. Ngira ngo umushyitsi nta nubwo wari uwo muri ADEPR, nta nubwo icyo gihe. Aza yambaye agapantaro yapokese kamubannye, ubanza ari uko yari idashoboye no kugera haruguru, wagira ngo ntago yariye. Noneho agakoti yambaye gacimburiyemo hagati. Arangije, nta Bibiliya yari afite, yari afite document na agenda na telefone. Noneho mu gihe agiye kwicara mu myanya y'abavugabutumwa, ifuhe ryari ryamfashe kare, niba ari ifuhe. Harimo abambwira ngo, hari abahagaze kumbwira ngo ni umushiha. Ubwo ni uko nyine, nta kundi, murihangana. Njye ariko ni uko nakoreshejwe icyo gihe. Mpamagara wa musore nti: "Ngwino, ni ngwino, nigira vuba we, ni ngwino." Araza, kuko abantu bari kwiyamira, agira ngo ni za nyigisho ziharawe z'ibitangaza. Ndamubaza nti: "Nikwe, uri umukozi w'Imana?" Nawe umusore: "Ye, ndi évangéliste." Akivuga gutyo, abantu bose ati: "Bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi." Ndamubaza nti: "Uwahura nawe mu nzira akamenya ko uri umukozi w'Imana, ninde itandukaniro ryawe na bano bantu b'isi njya mbona n'abahanzi b'isi, imyambarire yabo, uwagutandukanya nabo batondorera amazina, ni irihe?" Ni dore mbese ako gapantaro wambaye kakubannye, reka data, inyuma, imbere wagira ngo wicaye mu gasahani. Ni niko ye, umukozi w'Imana yambara ipantaro imeze gutyo? Abantu bose ati: "Bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi." Nihuse, narangije kuvuga icyo mvuga, mpamagara baza kwihana. Naho pasiteri yasohotse ajya hanze, ahamagara abadiyakoni babiri bamureba bamwumva, ahamagara ku buyobozi bw'akarere, arahamagara ati: "Bayobozi bakuru, mudutabare, haje umuntu wiyita umukozi w'Imana kuri iyi paruwasi n'iyi gutya, aravuga ngo akandi afite ingengabitekerezo ya jenoside, yakomerekeje abarescapés, abantu barize kubahoza byatunaniye, mudutabare ataragenda asobanure iby'ubu butumwa ari kuvuga ibyo ari byo." Bene data, narangije gusengera abantu, umudiyakoni umwe amfata ukuboko ati: "Ngwino, baragushaka muri biro." Nkigera muri biro rero, pasiteri aransuza, ampereza umukono. Aturaho, nanjye ntimuraho neza. Arambwira ngo: "Ndagira ngo nkubwire ko ndi pasiteri." Nti: "Yego." Ngo: "Ariko ndashaka kukubwira ko uri igicucu, urinjije, uri ikigoryi, uri igishegabo, wagishuba ziko we." Niko ye, ibintu byose Imana igutumye niko ubivuga, wanjijiwe, ntushobora kugira ubwenge, wagicucu we, wakigoryi we, wagishegabo we, wagishuba ziko we. Numva ndababaye, ndamubwira ni: "Pasiteri, ngewe ukubwira gutyo?" Niko ye, ngo ibintu byose Imana igutumye ariko ubivuga. Ndavuga ntari ngewe n'Imana, uzi ubwenge kurusha undi ninde? Buriya ndi muntu ki wo gukosora Imana ivuze? Nuretse nanjye ibyo Imana yagoreka, nubwo uri pasiteri washobora kubigorora. Arambwira ngo: "Mva mbese aho ubera igishegabo, wa gicucu, wa kigoryiwe, wanjijiwe." Ngo: "Yewe," ngo mbe muko gusaba uyu musore uzagushaka, ngo kabishywe warabuze n'umugabo. Ndamubwira ndi: "Pasiteri, aho mwabakuye hari iwanjye ni kandi mpfuye ndashatse sinjye wa mbere. Utagira ngo mfite ikibazo cy'umugabo, ni ndamutse mpfuye ndashatse nta gashya naba njyanye mu ijuru. Sinjye wa mbere uzaba utashye mu ijuru ntubatse. Neriya ari mu ijuru nta mugore, Elisa ntawe." Ndamubaza ni: "Yeremiya wigeze wumva aho yafashe irembo? Ni Yohana Umubatiza umwe wabatije Yesu Kirisito, wigeze wumva aho umukobwa yabajije izina? Niyo Yohani wundi bajugunye ku kirwa cy'Ipatimu, ntiwigeze wumva wahishuriwe ibyahishuwe, hari agakobwa kahamusuye? Ni Paul we yaravuze ngo ubishoboye yibere nkanjye. Ni ntabwo ibyiringiro byanjye ari umugabo, uzabaze ni rwose ntashye ndashatse nta kibazo ngewe nzagirana n'Umuremyi wanjye." Nuko we ngo wavuga ko wamubuze, wanjije, wagicocowe, ngo ubundi se niwe musore wakwemera? Nuko ndamubwira ni: "Rero pasiteri, ndabyemera, ndi igicucu, ndinjije, ndi ikigoryi, ndi igishegabo, ndi igishubaziko n'ibindi byose wumva wantuka kuri njye nta kibazo. Ariko nkwibazirize, ndemera ko ndi umunyabyaha, niweho uri umukiranutsi. Ni pasiteri, kutukana buri wagushatse ntiyumiwe?" Yanga kundekurira akaboko, yanze kurekura ikiganza. Ndamubwira, arambwira ngo: "Rero," ngo numvishe ufite ijambo rikomeye, ngo ijambo ry'Imana, ngo none ngo ikintu ubura urabura ubwenge, ngo reka nkwigishe ubwenge. Ni nta kibazo. Amereza inkuru za Daniyeli muri Bibiliya, uburyo yajyaga kuvuga abami akavuga ko yabonye ibinyamaswa. Ni buriya Daniyeli iyo ataza kugira ubwenge ntiyari gupfa. Ndavuga ntibyanditse ko Daniyeli yatinye abami bo mu isi. Niyo aza kuba yaratinye abami bo mu isi ntiyari kwemera kujya mu rwobo rw'intare. Ngo ariko uri incakura, ngo ubwo bwenge ubukura he? Ngo cyangwa uri muri bamwe basengera mu butayu? Ndamubwira nti na Yesu Kirisito umwana w'Imana yararagayo, yajyaga gusengerayo, nkanswe ngewe? Ngo ye, gusengera mu butayu? Nanjye ntiyego. Arambwira ngo: "Ndavuze ngo guhera uyu munsi ntuzongere kugaruka hano kuri uru rusengero." Ngo ndabivuze kabiri, ntuzongere kugaruka. Ngo ndabivuze ngo ntuzongere kugaruka kuri uru rusengero gatatu. Ndamubwira niyo ni: "Pasite, ni kibi nuko wambona iwawe. N'umunsi wambonye iwawe uzafata ipanga uhere kuri uyu mutwe wanjye, ucocagure, utemagure ugeze ku birenge. N'Uwiteka Imana yera yo mu ijuru namenye ntizigere ikubaza n'igitonyanga cy'amaraso yanjye. Ntariko ahaho nta ni inzu ya Dawe uri mu ijuru. Aha nzahaza, aha nzahagaruka rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, naho nzahagaruka." Arambwira ngo: "Ndashaka kumenya ko ukomereye mu byo wizeye," ngo ariko ngo ndumva uhagaze neza mu mwuka. Nuko arangije arampereza ijambo, amereza inkuru za Dawidi na Natani. Abenshi murarizi iriya jambo, uburyo Natani Imana yamutumye kuri Dawidi, Dawidi yasambanyije muka Uriya akicisha Uriya, n'umugani yamuciriye iby'umutunzi n'agatama. Noneho ndamubwira nti: "Rero pasiteri, abanyabwoba bose bitwaza uyu mugani, ariko iri jambo si icyo rigendereye. Ryari rigendereye kumvisha Dawidi icyaha yakoze, uburemere bwacyo n'igihano bigendanye. Urupfu Uriya yapfuye, na Dawidi yari yarakwiriye kurupfa, ingoma ye igahabwa Uriya, kuko nawe yarakwiriye kwamburwa ibyo afite bigahabwa umukiranutsi." Nuko mu gihe twari turi kuvuga ibyo, umugore w'umuhanuzi aba akomanze ku rugi, ati: "Riziki, Riziki." Nanjye nikarame. Ati: "Sohoka nkubwire pasiteri." Atamushaka mwese muramubona nyuma y'amateraniro. Umugore aramubwira ngo: "Pasiteri, nagize ibyago, napfushije, none mumpereza agakadora mutegure nkamuhereze, asohokane isakoshi nkamushyiriremo, nigendere njye gutabara." Umupasiteri abyumvise ati: "Sohokane isakoshi bayiguhereze." Mu gusohoka umugore afata ukuboko anjyana hirya. Nuko Hegereye hafi y'amatuwarete, anyereka ibiganza, ati: "Do, tireba ku maguru," ati: "Reba imyenda nambaye." Arambwira ngo ndi umusirimu, sinahangara kuza ku nzu y'Imana sa gutya. Arambwira ngo rero ijwi ry'Imana, Imana yahereye kare inzanire n'iyerekwa ryawe, ihereye kare imbwirira ko ugiye gupfa urupfu rw'agashinyaguro. Uriya muri kumwe muri biro, mwari muri kumwe, ni Yuda umwe wagambaniye Yesu Kirisito. Arambwira ngo yaguhamagarije polisi, Imana yayiyobeje. Irambwira ngo ati rero muri kumwe muri biro yakwise igicucu injiji, igicucu injiji, igishegabo n'igishubaziko n'ikigoryi. Ntiyego, nari ndi kumwe nawe? Ntihoya. Ntiyaguhaye inkuru za Daniyeli muri Bibiliya? Ntiyego, nari ndi kumwe nawe? Ntihoya. Ntiyaguhaye inkuru za Dawidi na Natani? Ntiyego, nari ndi kumwe nawe? Ntihoya. Ni dore rero yahamagaje polisi, yaguhimbiye dosiye ikomeye, dore yagukingurije gereza. Arambwira ati ugiye kubazwa ibibazo udashoboye no gusubiza, utazi n'imvu n'imvano zabyo, ntuzashobora kubyisobanura, uzicwa urupfu rw'agashinyaguro. Arambwira ngo dore polisi Imana yayiyobeje, ibajyana i Mukove. Ati dore ku Mukove bahavuye, irongera abayobya, ibajyana Katabarota. Ariko ubungubu nibo bari bwongere kuyoba, kuko ubungubu turi kuvugana ari kubayobora neza, bagiye guhikuza aha mu kanya. Ati mu kanya gato urabona bahingutse aha. Arambwira ati niba ushaka no kunyara winyare, tugatsindwe kizwa n'amaguru, urapfuye. Umugore yahise asimbuka ariruka. Umva ko ntazi kwiruka ye baba we! Nahise nzamura ingutiya, ndirukanka, ngeze mu muhanda wa kaburimbo mba mbonye akamoto. Wagira ni marayika wari ukazanye. Nahise mbamba umumotari murembuza, ahita aza, duhita ducaho. Ndamubwira nihute dukomereze ko Nyabugogo, dore ko ibyanjye ahanini n'abamotari, intambara zanjye ziba zirimo n'abamotari. Nuko twageze Nyabugogo rero, mu kuva kuri moto arambwira ngo ndamubaza nti ndakwishyura angahe? Arambwira ngo umva mere wanjye, ngo naho wakwigendera nta kibazo. Arambwira ngo nyihera aho ngaho 500, ngo ndabona uri umuntu w'Imana. Ni nayo nari ifite imbere n'inyuma mu isakoshi. Mu gufungura isakoshi ngo nyamuhe, umujura baraje amashikuje telefone, aba arirukanze. Mu kugenda rero aciye muri ya makwasiteri mu mamodoka ya Nyabugogo, nasigaye nivovotera Imana. Nishyura umumotari, ariko nsigara nivovotana Imana: nzajya ngukorera wowe umpemba ibibi gusa, nta cyiza. Mu gihe nari ndi kwivovota, ariko nibuka naho nagombaga kujya kubwiriza, ariko kuko nta bundi bushobozi nari mfite, nuko nahisemo kwitahira, ariko ntambabaye. Nkigera mu marembo yo mu rugo rero, nsanga umukecuru waturutse i Muhanga ari kumwe n'abasore babiri bantegereje. Sinari mbazi, nabo ntibari banzi, ariko ngo bari bazanywe Imana yari yaciye kuri uwo mukecuru, ari marayika w'Imana wabashoreye, bagera mu rugo bicarira ku ibaraza. Ngihinguka mu marembo, umukecuru arahaguruka ati: "Imana uri rudasumbwa, Uwiteka we, uri igitare cyanjye, utetse ijabiro. Imana iravuga ngo ni ukuri, ntabwo wambeshye, uwantumyeho n'uyu." Imyambarire, isura, indeshyo, ingano, aravuga ngo n'uyu, ntabwo wambeshye. Aza kumpobera yishimye. Muri kwa guhoberana bayuzuye Umwuka Wera, ubuhanuzi buramanuka, Imana iruruka ivugana natwe. Ati ndi Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi, iyi Imana y'abasogokuruza bawe Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana irambwira ngo mwana wanjye, wanejeje uyu munsi. Irambwira ngo natumye abahanuzi benshi barandenguha, ngo ariko wowe wagiye umfatira kiriya kibw'umugara uragikacira, ndi mu ijuru ndaseka. Irambwira ngo nasetse, ngo nakwishimiye, ngo n'abamarayika bari kukurunguruka. Bene data, wenda akantu navuga aha ngaha: titre ufite, icyubahiro ufite, ntacyo bivuze imbere y'Imana niba udakiranuka. Abasambanyi, inshuro nyinshi abantu bakunda gusambana, Imana ibita imbwa. Ariyo mpamvu yambwiye ngo wafate kiriya kibw'umugara, ngo ndi mu ijuru ndaseka. Irambwira ngo reka nongere ngusekere. Nuko ajya mu mwuka nyine wo guseka. Imana irangije irambwira ngo wibabazwa na telefone yawe, nayikubikiye. Imana irambwira ngo nguhaye akakonji k'ibyumweru 2, ntuzagire aho ujya, ntuzajye kubwiriza, ntuzajye gusenga. Irambwira ngo ni akaruhuko, ngo kuko sinezezwa n'ibitambo kuruta umuntu unyumvira. Irambwira ngo naho wamara ibyumweru 2 ubwiriza cyangwa wiyirije ubusa, irambwira ngo uyu munsi wonyine uranejeje kuruta igihe wafata uri gusenga. Imana irangije irambwira ngo mwana wanjye, wigira ikibazo cy'ibyo kurya, nzi ibyo ukunda, akira ibyo kurya, akira ibyo kunywa. Nuko irangije irambwira ngo ndi Uwiteka, dore wagukingurije urugi rwa gereza. Ariko irambwira ngo ndahiye kwera kwanjye. Sintuma ruriya rugi barwegekaho warukinguje atagiye kurungurukayo. Irambwira ngo: "Ndakurahiye, humura." Ashyitse umutima mu nda, yambwiye ibintu byinshi. Irambwira ngo ntabwo nzigera n'umukandagira no ku marembo ya gereza. Imana imaze kumbwira gutyo, ako kanya Imana irambwira ngo: "Mwana wanjye, nguhaye umugisha." Imbwira byinshi ntiriwe mvuga aka kanya. Na ba bantu bahereza umugisha twari turi kumwe, kuko bari bumviye umwuka w'Imana. Nuko birangije rero, mu kubasezeranaho, mbasezera ngira ngo mbaherekeze, baravuga ngo: "Wibagiwe ko Imana yavuze ko utemewe kurenga aha hantu?" Kuko Imana yari yambwiye ngo: "Ntuzagire n'aho ujya, uzaguma aha, uzajya ukaraba, wambare, wisige, urye, unywe, ubujijwe kuva aha hantu." Nuko noneho ngo namaze kuhava, imodoka polisi baba bahageze. Wa mugore bari bamujyanye muri biro, umwe w'umudiyakoni. Pasiteri akibona abapolisi perezanta ko abandi bari bagize ihungabana babakansorinze batashye, uwo mugore wagize ihungabana rikomeye. Nuko ubwo bashatse riziki barambuze, basabye umuntu ufite nimero yanjye, batanze itangazo mu rusengero, wari uyifite arayitanga, tijemo basanga yabaye numéro composé. Bene data, burya hari n'aho Imana ica mu bajura, Imana igatabara umuntu. Ni ukuri sinari kugira imbaraga zo kwijugunyira telefone, ariko urumva icyo gihe n'abajura nabo Imana yarabakoresheje, baba abakozi bayo, barayinyambura, umujura arayinyiba. Nuko ibaye composé, bafata gahunda yo gufata ibyumweru 2, ngo iyo telefone bambe babe batanga nimero yanjye mu midugudu, bazahamfatire neza nihuse. Ariko hazamo n'abapolisi karere, Imana ibaha umugisha, baje mu buryo bwo kureba ibyahabereye, kuhaneka koko niba ibyo babwiwe ari ukuri. Noneho rero mu butasi bwahakorewe icyo gihe, bamwe ngo bakegera abagore ati: "Hano mwagize ibihe byiza." Abagore ati: "Ceceka, si ibihe twagize hano, haje umukozi Imana, Imana imuha umugisha." Ati: "Rwose twari tumaze igihe mu rungabangabo bavuga ko pasiteri asambana, tugahakana." Yego, bamwe twajyaga tubona utuntu tw'utumenyetso, ariko ni uku Imana yamugaragaje, yamushyize ku karubanda, we n'ihabara rye. Noneho abapolisi bakajijisha ati: "Ariko twumvishe ko uwo muntu uwo mukozi w'Imana yasengeye abarwayi b'ibicuri bagakira." Ati: "Hoya, yasengeye abihana ibyaha, arangije arigendera." Ubwo urumva amakuru bajyanye yizewe nayo bakuye mu bakristo. Noneho nyuma y'ibyo haciyemo icyumweru kimwe, icyumweru cya kabiri, nibwo ubuyobozi bwaje gutungura ya paruwasi, baza gukora ibintu byo gukontorora wa mupasiteri. Bamutunguye, aza kuburirwaho amafaranga agera muri miliyoni 7. Ubwo bahise bamuhamagariza ubuyobozi bwa leta, kuko ayo mafaranga mu kuyakana kandi imibare byose bimufata, umupasiteri nawe ajya gufungwa. Aba ntanze kujya kurunguruka muri gereza aho yashakaga konjya, ya dosiye yanjye bibuze gisunika. Nuko ahantu rero Imana itangarije, icyumweru cya kabiri cyararangiye, haza umwe gutya mu bapasiteri wo mu ntara mu gice cy'amajyaruguru, yiyiziye muri bizinesi, izahura n'umukozi w'Imana muvugabutumwa, barasuhuzanya, bamvugaho, bavuga ukuntu bateguye igiterane bakanshaka bakambura, ariko ntabwo cyari kiraba kandi abakirisitu banshaka. Barahamagaye n'ubundi biranga. Wa muvugabutumwa aravuga ati: "Aho atuye ndahazi." Bituma baza kundeba, tubwo ari umukobwa wasanga yararwaye mu nzu, yaraheze mu nzu, reka tujye kureba. Bageze mu rugo basanga ndahari, ndabakiriye. Bene data, bambaza impamvu ntari kuri réseau, mbaha ubuhamya. Bituma umwe yari afite telefone ebyiri amereza imwe, aravuga tukava kuri réseau. Nuko ikimenyetso cy'uko ivugabutumwa ryawe cyari rirangiye, bambe congé yanjye yari irangiye. Cyakoze bene data, muri iyo minsi, ibyo byumweru 2 Imana yari yampaye, nk'uko yari yambwiye ngo akire ibyo kurya, yateje abantu kunshaka, bari banzi n'abatanzi, harimo ngo nabo nasengeraga simbizi. Nuko uriya bagahamagara bambura ati: "Ubwo ari umukobwa wabona yararembeye mu nzu, wabona riziki yaragize ikibazo." Bamwe bakajya guhaha Nyabugogo. Icyo gihe naratuwe, ngira ngo simperuka guturwa nk'icyo gihe. Habaye iki agashya, abaturanyi riziki kutajya mu ivugabutumwa, bamwe tubwo buri riziki wasanga yarananiwe, yararembye, ati: "Tugufashe iki? Tugukorere iki?" Mbese muri ibyo byumweru 2 Imana yankoreye agasurprise, iranyetesha pe. Nuko ndashimira Imana. Uwo mupasiteri nawe yafunzwe nk'agahe nk'ukwezi gutyo, yari yagiye kurunguruka, si ugufungwa, nyuma yazo baza kumufungura. Ndashimira Imana. Sawa rero, ariko twigaruke kuri rya jambo ngo abantu bakabije kuba benshi. Ikibazo si uko insengero zitubatse neza, ikibazo ahubwo ni insengero zo mu mwuka, ni insengero abantu bakabije kuba benshi, ab'Imana ishaka ntiri kubabona. Nuko uramenye utazasigara. Imana ni ukuri muri bake mu ngabo 300 Imana iri kwemera, uharanire kubamo ku buryo wazatabarukana na Kirisita amahoro, nawe ukanesha iyi si, ukazasoza urugamba amahoro, ariko utaguye mu nzira, utaguye ku kagezi, udasigaye kuri aka kagezi ka korona. Wenda muri iyi minsi Imana iri gupimiramo n'abakirisito ngo uhasigare, uhagwe. Siho honyine, ni ukuri ibyiza biracyaza n'ibibi biracyaza, kuko tukiri mu isi kugeza igihe Yesu azagarukira. Uhore mwiteguye, muri maso kugaruka kwa Yesu. Murakoze. Imana igushoboze kuba mu mubare mutoya Imana yishimira. Muraho yemwe, muraho bene data, mugire amahoro. Reka dusenge. Imana ishobora byose, Muremyi w'ijuru n'isi, turinde kuba mu mubare nyamwinshi mu gihogere cy'abantu benshi kandi utishimira. Dushoboze kuba mu mubare muto nk'uko Yesu wirirwanaga n'abantu benshi, ariko mu gutaha ugatahana n'abigishwa 12, kandi habonetse 5000 binarenga by'abantu. Ariko dushoboze kuba mu mubare wishimira, kandi abantu benshi bari kujabagiza amazi urimo nk'imbwa, bari gukora ibyaha ngana ngo Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi. Ubahe kugarura imitima, bave muri rubanda nyamwinshi, bave mu kwirara, bashake ubwami bw'Imana. Abazi uko biboneye, bambara ubusa ngo Imana ntibireba, bakabajabagiza amazi ururimi nk'imbwa, ubahe kwisubiraho. Abakobwa babaye ibirara, abasore, abagore, abagabo, ubashoboze kwita ku iherezo ryabo kuruta ibindi byose bari gushaka. Urakoze kunyumva, ngaho urushaho kweza umugeni wawe no kumutunganya kugeza igihe uzagarukira. Murakoze, Mwami Yesu, ko wanyumvise. Tubisabye Data wera wo mu ijuru, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen.